hari abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora, ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira videwo z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Kenshi abantu bumva ijambo ikinyabibiri ariko ntibabasha gusobanukirwa niba kibaho cyangwa se kitabaho. Mu kiganiro twagiranye na Dr. Geneticien Mutesa Leon yasobanuye ikinyabibiri cyari cyo, ikibitera, ibyiciro byabyo ndetse anatanga ihumure havuga ko bishobora gukosorwa. Ibinyabibiri ni ijambo abanyarwanda dukoresha cyane ariko bitaramenyerwa, ni zimwe mu ndwara ziriho zihari kandi zitaramenyerwa. Okay, babyita gutya ariko ubundi ntiturabona neza amagambo abisobanuye kuko birimo ibice byinshi. Mu ijambo rikiri mu Cyongereza bita disorder of sex development cyangwa se genital ambiguous genitalia, ni ukuvuga nibyo bice bibiri ku mubiri ariko ntabwo ari byo byonyine biba bihari. Usanga wenda nk'aho afite igitsina gabo, ahandi afite igitsina ku buryo wagira ngo igitsina gore, wenda ari nk'ubusembwa yagize. Kwa muganga turabimenyereye ibyo tubyita ubundi hypospadias. Hypospadias ni ako kantu k'akenge katifunze. Dr. Mutesa akomeza asobanura ibyiciro by'ingenzi bikunze kuboneka mu bantu bafite ubusembwa bw'ibinyabibiri. Abo bafata nk'aho ari umukobwa akazagira igihe cyo kuba ari umukobwa ukuze, wo kumera amabere ntibiboneke, wo kuba yagira imihango ntayibone, no ku bahungu rero bibaho. Hari ukura azi ko ari umuhungu akazagira igihe gishyo kwegera ubwangavu ukabona ahindutse bo umukobwa akagira amabere. Wapima kwa muganga ukabasangamo nyababyeyi ihari iyo yita itrase cyangwa se udusabo tw'intanga ngore duhari natwo mu nda za overe. Birimo ibice byinshi, hari abarwayi benshi twirirwa tubona bafite ibyo bice bitandukanye ku buryo uburwayi butandukana ku bundi. Wakwibaza uko bigenda kugira ngo umuntu uri muri ibyo byiciro by'ibinyabibiri hamenyekane igitsina cye nyacyo. Ubundi kugira ngo uvuge ko ari umuhungu cyangwa se umukobwa ni ugukora ibyo bita ibizame bya genetike. Ni ukuvuga nicyo bita genetic sex. Iyo yo ntushobora kuyihindura. Ni ukuvuga mu turemangingo ufite mu mubiri, iyo bimeze gutyo bikerekana ko ufite icyo bita za kromosome z'umuhungu. Izo ntuzapfa uzihinduye, ntiwagira wenda ibindi bice byose by'umubiri wahindura. Yari umukobwa nabyo nicyo kimwe. Kugira ngo umuntu avuge ari ikinyabibiri hari impamvu z'ingenzi zibitera. Ibyo rero biba byaratewe n'uko habayeho aksida cyangwa se impanuka igihe cyo kumusama. Aho utunyabugingo tumwe tuza dufite ibice bituzuye aho duturuka ku mubyeyi umwe w'umugabo n'umugore, icyo ni igice kimwe. Ikindi gice gishoboka ni igihe noneho hashobora kuba hari utunyabugingo turemangingo nako duhererekanwa mu muryango aribyo bita maladie hereditaire. Hari none n'ikindi gice cy'uko haba harimo imisemburo ituzuye. Imisemburo ni imwe mu bintu by'ingenzi dukenera mu gukura. Umuhungu agira imisemburo iba mu dusabo tw'intanga n'umugore akagira imisemburo iba nawe mu dusabo tw'intanga ngore, ariko hari n'indi yindi itabaho ngaho ikorwa kubera ko ibice by'umubiri nk'ubwonko bubigenga igakorwa. Arugero ushobora gusanga rero itarakozwe ngo itange ikigereranyo gikenewe. Igishimishije ngo iyo bitahuwe kare ko umuntu afite ubusembwa bw'ibinyabibiri bishobora gukosorwa. Icy'ingenzi ni ukubimenya hakiri kare kuko harimo ibice byinshi, harimo indwara zitandukanye nuko ntazigiyemo zisobanura neza ubwo busembwa umuntu yaravukanye. Ibyinshi biravurwa iyo ubimenya hakiri kare ukagira. Tufate nk'igice cy'umu akivuka, icyo gihe kiriho nuko nka ka kenge navuze bafata nk'aho ari umukobwa kandi atari umukobwa, wakabona kare ukabigakosora bigatuma noneho umuntu ushobora no kumuha imisemburo ikenewe agakura n'umuhungu. Ahandi wari ufite umuhungu ukamukoreye ikizamini ukazasanga umuhungu afite inda y'ababyeyi nyababyeyi ukaba wabikuramo hakiri kare kugira ngo bitazamutera ikibazo. Ariko ibyo dushoboye bimwe turabivura, ushobora gukuraho amabere ukamufasha bibaho.
kugira ngo akomeze ari nk'umuhungu akenshi ni nabyo ubahitishamo icyo bahitamo akenshi bakunze guhitamo icyo bakomeje kwitwa cyo muri sosiyete ubu busembwe bw'ibinyabibiri ngo si byiza ko ubufite yabuhisha kuko iyo budakosowe bushobora gutera izindi ngaruka zirimo ubugumba kutiyakira muri sosiyete gutereranwa nayo n'ibindi ikindi ngo si byiza guha akato abo byagaragayeho ahubwo ibyiza ni ukubafasha kwivuza Nadia byigeze bikubaho kwitabira ibirori inama cyangwa se ibindi bikorwa bikabuhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari niba urimo kureba aya mashusho nuko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza turi miliyari zirindwi z'abantu kuri iyi si abarenga miliyari enye muri twe dukoresha internet buri wese muri twe arihariye ateye ukwe afite ibyo akunda ku giti cye adahuje n'undi uwo ari we wese none niba dutandukanye kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese k'uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe Red Blue JD ni inkuru yo kubara ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose nta muntu nzi wakoze ibirori inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe uvuze ubukwe bwagenze neza abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe mu nama no mu bindi birori abavuze Red Blue JD Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'abwumvise hari ikibazo kimwe kirebana n'ingingo ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza wahamagara kuri 0788 36 55 55. Red Blue JD.